Wamwumvishe ni umwe mu bagore biyemerera kariwe waroze murungi Sabe kugira ngo agwe hasi kuriya ndetse kari n'umugore wa Sabe ubwe wagiye kwishakira uyu mugore akamusaba akamuha umuti ndetse anamutegeka akagenda akawuminjira neza ku gipangu ahantu ajya yinjira bagiye gusambana ariko ngo icyababaje uyu mugore gikabije nuko uko yamubwiye ko abigenza ngo ntago ari ku mugore wa Sabe abigenje ibi bintu ngiye kuvuga buretse gatorero uhita uzamuka biteye ubwoba naje kwinjira ndabaririza uyu mugore yaje gutwika uyu mugore koko ni umurozi ibi bintu arabigira sha ibyo bambwiye byanteye ubwoba yego cyereka nibo bimbwiye nawe yambeye bro uyu mugore abarizwa ngo abamuzi cyereka niba arahimutse mu majyepfo guhera za kamunyumanuka ntabwo tugiye kuvuga ahantu ahariho sibyo guhera kamunyumanuka bro ngo abamuzi neza ibi bintu by'uburozi reka twizeye ko bimeze neza jeke yarangaye umeze ute se mwana ameze fresh man kabisa biracamo I'm good mu kanya twakoze tuvuga ngo iyo imvura iguye ngo izuba riri kwaka ngo impyisi iba yakoze ubukwe yarongoye n'umukanya birabaye rero ikoze ubukwe urakire urakire natwe twese tubisangire bro mu kanya Kigali rwose waguye akavura ariko kakaba kari kugwa hari n'izuba Kigali imaze iminsi ifite izuba n'imvura nyinshi nimugoroba none buri nimugoroba hari kugwa imvura pe umuntu ufite gahunda yo kudataha kare bibaye byiza ajya yitwaza iki yagiye yitwaza umupira kuko abongo nimugoroba hano twari turi yaguye nyinshi Next P kabisa. Twagiye hano yitwa Next P hameze neza. Amwe mu hantu umuntu agera akavuga ati kamwe mu kabari ko kari mu Kagarama. Kari mu Kagarama gafite abakobwa beza. Rwose hantu nyine hari igihe umuntu akuzanira icyo kunywa bro ukumva urya ari guhumura ukaba wananywa n'amacu nyine tureke bimwe byo gukabiriza hameze neza cyane hitwa muri NXP abantu bibuka ahantu twakoreye cyage nserebura ko ya silver yaje turi gihene yose irimo umuceri yose n'ururimi n'umutwe n'akaguru ku mafaranga make cyane amafaranga yagura ubunyobwa usuko iriya ndobo y'ubunyobwa igura ari amafaranga ariko amafaranga next n'urundi rwego kabisa muhagere hano ni mu Kagarama niba uzi neza kuri uno muhanda wa Kamagene w'amabuye wigira imbere gato cyane urabona hantu hari etaje kabisa uzamuka ku
kuma eskari eskari ziri kwaka pakukinjiramo hano heza burari kintu kuri NXP kuma kumanwa nago hashyuha kwa ko buryo bahita bakuraho nono ari ibintu basizeho bahita bakura hakayaga babwirije ubundi ni iki kintu umuntu yasanga NXP ahanga ha NXP ihene yose irimo umuceri barayigukorera kandi ihene bagukoreye bro bayikuzanira rebi hene yose burgimeze numutwe hari nabyo kuvuga bya bindi ngo abantu basigaye ngo baryimbwa ngo guhaye ngonga imbavu ya bakuzanira ihene yose irimo umukorera ihene no inyama yitwa muhore umuhore niyo nyama na muhore niyo nyama nje nariyeho mitambona ko numwana ufite amezi atandatu utangiye kurya nko kurya ubunyobwa iranyama yayirye mu bigerageze ni kugira ngo ndakubeshye nujya NXP bakaguha iriya inyama yitwa umuhori warakutse amenyo yose ntuyirye nzagusubiza amafaranga yonyo kubyishyura kanyombya yayirya kanyombya uravuga yo kanyombya akantu twaba tuzi gatonya kamwe kagitangira kurya banombera twatuntu gurya ariko iranyama no muti ni inyama butsa mu ifuru iryoshye cyane ikindi tugufitiye amaboilo ikindi silent disco buri wa gatanu buri wa gatandatu tuba tugufitiye silent disco kandi silent disco yacu ni ubuntu bro ntago ntago tuzishyuza bimwe bakubwira ngo ekuteri ni bibiri oya uraza ukinjira kuwa kane tuba dufite ikitwa igisope cya kindi ewana bakubita n'ikindi kihabera kubera ko dufite ahantu hanini wakoreramo graduation uvuye nko gusezerana ku murenge wageza kwakira abantu bawe amaniversaire wowe fata ino nimero nuhamagara bakagutenga uzampamagare ibyo wari wateganyije nzabikubaka nimero wabonaho NXP ni 0784 6 6 6 genda gake 0784 6 6 6 8 1 1 muhagere hano mukagarama neza ujye tangira uno muhanda w'amabuye urenze kuri Kamagene uri kwerekeza aho benshi reka tuvuge izina benshi bari baza werekeza kuri Tekira yego sibyo ngibyo ya nibyo ngibyo ni ukuvuga nko muri metero 50 ni hafi cyane yego ni muri metero 50 sawa ya usibye ni ibyo ni Kamagene rero yo mukagarama ni Kamagene yo mukagarama atagira umuntu ugira ngo ni imwe y'Iremera wowe hagire muri NXP niba gufata nawe uzampamagare yego so twagiye rero ejo buretse gatoya tubanze duhere ku ijwi sibyo byiza era ku ijwi nibyo byiza ngiye nagize ubwoba ariko ndamuzi baje kumundangira none ngasanzwe abikora ntabwo mbizi neza ariko asanzwe ngabikora se nimugoroba se batubwira turi umuntu ndabona nsa nk'aho muzi so ni inkuru yagiye hanze y'umugore wiyemerera umuti ukagenda umugore basambanye bakagumana yewe umudamu yaraje arambwira ati ngewe ndashaka kumuha umuti namubwira rero kugira ngo uwo muti ndashaka amazina y'uwo muntu arambwira ati ni Sabe ndamubwira nti mu ifoto yiwe arabimpa maze kubimpa uwo muti ndamubwira nti uyu muti uzagende uwushyire ku gipangu cy'uwo mugore bajya gusambana inkuru zacicikanye mbona Sabe yafashwe ngo yanavunitse wabikoze utazi ko Sabe ari umunyamakuru aya ntabwo nari mbizi Sabe ntabwo nenze ko yavunika bene kariya kageni umuti namuhaye yabikora uko nabimubwiye ntabwo yari buvunike kuriya ntabwo nshatse nanaroga ariko njyewe unzaniye njyewe umbwiye ati kanaka aranzengereje ndashaka yuko apfa nabikora amahembe ndayagira Sabe akafatwa ku buryo agira ubwoba ntazanasubireyo ariko byarangiye bigiye kumugaragaro wamwumvishe ni umwe mu bagore biyemerera ko ariwe waroze Murungi Sabe kugira ngo agwe hasi kuriya ndetse ko ari n'umugore wa Sabe ubwe wagiye kwishakira uyu mugore akamusaba akamuha umuti
ndetse anamutegeka akagenda akawuminjira neza ku gipangu ahantu ajya yinjira bagiye gusambana ariko ngo icyababaje uyu mugore gikabije nuko uko yamubwiye ko abigenza ngo ntago ari ku mugore wose abyabigenje Ibi bintu ngiye kuvuga buretse gatorero uhita uzamuka biteye ubwoba naje kwinjira ndabaririza uyu mugore yaje gutwika uyu mugore koko ni umurozi ibi bintu arabigira sha ibyo bambwiye byanteye ubwoba yego cyereka nibo bimbwiye nawe yambeye bro uyu mugore abarizwa ngo abamuzi cyereka niba arahimutse mu majyepfo kamunyu guhera za kamunyumanuka ntabwo tugiye kuvuga ahantu hariho sibyo guhera kamunyumanuka bro ngo abamuzi neza ibi bintu by'uburozi araru nyine bintu arabigira bya kinyarwanda n'umurozi Hari n'isho barimo kubyitiranya ngashobora kuba yaje gutwika ariko njye umuntu wambwiye ambwiye ati n'umuntu nabye naramutinyaga bino bintu bari basanzwe bumvuga ko aroga kandi binaroze ubwa mbere mbonye indege iciye gutya ibintu aroze kandi bikakubaho bro ahangaha rero nababaye ubona amavubu ujye uberereka nababaye cyane cyane ikintu cyambabaje nta kindi yego nukubona umubyeyi yego iyo murebye mu isura urabona ari umumama umubyeyi yego ababyeyi turabizi n'abantu dukunda kandi bagira umumaro mu mirimo ya mu buzima bwacu kubona ashobora guhahira urugo rwe abicishije mu marozi yego abicishije mu kwica abantu yego ibi bintu rero ntago byagarukira hanga yego kuba yakwifashije Sabeho ashobora kuba aroga koko yego ariko ibi bintu ndabifata mu buryo bubiri ndabifata mu buryo bwo kwifashisha Sabe nk'umuntu ufite izina rikomeye ku buryo kugira ngo yamamaze business ye yo kuroga ashobora kumwuririraho bikarangira rega mu bantu badukurikiye hari bamwe na bamwe badashishoza ahubwo abenshi bareba ikintu bakayita ibintu ashobora ashobora kubivuga kuriya ugasanga ikintu kibayeho aravuze ati uyu muntu nibyo hari umuntu wanzengereje reka mwikize cyangwa se hari umuntu nanga hari umuntu mfite ishyari reka mwikize apfe yego ibi bintu rero ribu ikwiye kujya muri aba bantu bita abarozi hari icyaha cyitwa ubwambuzi bushukana kimaze kuba icyaha kimaze kumenyerwa mu bantu benshi bo kuri no mihanda ngira ngo byahereye ku mupasiteri bijya kuri Sarongo bijya kuri Rwema nawe ndumva nawe cyaramugiyeho yego abantu benshi icyo cyaha cy'ubwambuzi bushukana impamvu uvuze ngo wenda ndabireba mu mpande ebyiri harimo ikintu cyo gushuka abantu ugashaka kubitwaba ukabacucura harimo n'ikindi cyaha cyo kwemera yuko waroze umuntu kandi wanaroga umuntu agapfa birababaje cyane ndagira ngo sinzi yuko ribo bitewe n'ibyaha igenda ikurikirana ikingiki cyo yagisiga ngira ngo mwarabibonye pasiteri Theogene kingiki 80% hari umuntu waje avuga yuko ngo yanyweye amaraso ye bamufashe ngo natwikaga nashaka kumenyekana ubwo rero uko mbitekereza nuko mbibona uyu muntu ntago buza kwira bataramuta muri yombi birababaje kubona umugore nk'uyu umugore ugaragara nk'aho ari umugore ukuze ariko umugore uza kiyemerera yuko ubwe yamuroze ndetse yuko ngo banamubwiye naho ari buze gushyira iriya miti ngo akaza kuyitambuka biriya bintu bikamubaho krizo mino njye buriya njya nemera ibintu ariko twibaza umugore nk'uyu bigaragara ko ari umunyacyaro bigaragara ko ari umugore gutwika nta kintu nyine ari uburyo rero ukabona ni umumama ukuze sibyo umumama ukuze ureba nyine ukabona
araho nyine pe araho pe sibyo ukibaza ngo ni kintu nyamukuru kiba cyamufashe kikamutero kikamuvana mu rugo swati muri no minsi hari aba YouTubers basigaye beretse gatoya basigaye bafata umuntu kubera n'ikibazo afite akamubwira ati ndaguha ibihumbi 10 ariko ndagutegeka ibintu uri buse kuvuga wowe urajya kuri channel uvuga yuko wamuroze iyo nkuru n'iyi publishing iranyongera ba subscribers wendi jana reka tubwi jana ryo wayaca n'igitangira bora nta mafaranga menje wenda mafaranga tuba turaho pe n'utuntu ari ryo bavanamo na vene cyangwa 10 abari aho ngaho ariko abagira ngo nyine uko ugenda uzamuka nyine ubwo nyine ubugende ibigende zamuka itera imbere icyo ni cyambere tujya kujya kubya gutwika iyo mugore wo ya biragoye ko yaje gutwika kuri imihanda umwitegereje nawe mu maso y'ukamwitegereza no mugore ntago yaje gutwika ku muhanda no murozi umva nyine nkubwira ikintu ngende kwemera ikintu kimwe sibyo uyu mugore ashobora kuba do eba no kuri kumana deba koko na afro ku mutwe deba swati uyu mugore yahawe amafaranga kugira ngo aze nyiri cano agire ibyo banzo ndebira ikintu kimwe yego reba nimero bashyizeho ntago naga ikiganiro rojino nakibuze nagishakira nakibuze rojino yango turebe nyirayo ikiganiro rojino aho niho dushobora gukura ukuri irojino nakibuze ndege sinzi impamvu none zahindutse rojino nakibuze ikiganiro ntago aho ngaha harimo oya deba hari uburyo nagasoma ari uburyo yakase kino kigano ntago cyose yakerekanye narye nsacinga wasanga already bamaze kugisiba ariko kugisiba iyo cyageze hanze ni wowe wabikoze uyu mugore yagaragaye bamushake asobanure iby'ukuri ese koko ariko ari n'abantu rero wagira ngo ntibajya bigira ku bandi kandi byo twavuga se yafunzwe ejo ejo se bwa kati iminsi 33 y'agateganyo ejo no bikibabaje sejo ya kati iminsi 33 y'agateganyo ariko nta nubwo umuntu ari kugendaga byiga vuga ati ariko sarangwa mu kati 33 y'agateganyo nange bashobora kuyinkubita icyaba kibabaje rero ko ngewe impano y'Imana we ntibamufunze se cyane ko numvishe inkuru zinca mu matwi ko n'umugore ashobora kuba koko abikora wasanga ibyo avuze ati reka nongere ishakira abandi bakiriye yaba bikora yaba atabikora ubu n'ubwambuzi bushukana n'ubwambuzi bushukana usutse ikindi kibazo akoze ubeshya abantu yego kugambirira kwica abantu ngo umuntu wese ushaka nabigukore nabi umuntu ushaka kwikiza ngo wese ngo wamwikize uzaye ikibazo cyane se kiri kezo muri iki gihe tugeze big man uzaye ikibazo cyane se kiri nyugubwire kano kanya umugore wa Sabe yamusize mu ntambwe 18 ariko rero Taifa niyo yavuze ngo yakanda yakiri gise ikintu ze kingwe kipipi uyu mugore ibyo yikoreye ntago abizi urazana umugore wa Sabe ahanga na soni wigeze ubona twebwe tubana muri iyi muhanda wigeze wumva ari umuntu umutinda umuvugaho usibye nibyo ngibyo ngira ngo n'umuvugizi wa RIB yamaze kwihanangiriza abanyamakuru bo muri siporo binjira mu miryango kwinjira mu muryango w'umuntu ko ariko ni kosa urumva niharabika sibyo niharabika ubu ni biri hano ndi gukora nkajya kubona umuntu akoze ikiganiro cyo kuvuga kuri madamu wanjye tikiriza nunize nk'ubwo kuko ariko urumva kandi uwo mugore ntago aba hehe ntaba mu mihanda umugore yakoze ikosa sinzi ni no kuvuga ngo byonyine no harimo n'ikindi cyacyo guharabika yego guharabika uri ya mudamu sibyo yamuharabitse yamuha no kuvuga ngo ahanga harafatwa n'ingingo nyinshi cyane biraza kumukomerana umanika gati wicaye wajya kukamanura ukagira iki ugahaguruka naguhaguruka urira ku ntebe no guhaguruka ari igihe utagashyikira bro interutsi y'amazira tatata ngo irayitarukiriza y'amazira ntoki irayitarukiriza akaza no mu maso uko birababaje bro
turimo kugana hehe reka tuvuga wenda kari nabyo reka tuke kari nabyo pe reka tuke kari nabyo nta kibazo ariko araza kwigamba kusiga yuroga mana yanjye kugira ngo bigende already yamaze kwiyemerera cyaha ko ari umwicanye oremba ugambirira kwica Sabe ewa naho ngaho gose ase ngo bageze ikibazo ngo bageze ikibazo byagenda bote ariko sare rero ndagusaba bageze ikibazo ndavuga Sabe ngo bageze ikibazo nubundi yakigira atakigira urungu baramudakada kubita ibikomo barabimwambika erega ibingibi ariko abanze bamenye neza babanze bakoreshe ikitwa iperereza rivuga ngo uyu mugore bamubaze ngo ibi wabivuze ubitewe ni ugambiriye iki bro nibaza bagasanga bibaho kuko burango bajya kugaka ikintu kibi ku isi kibaho bro inzara ni ya mbere inzara ni mbi mana ariko uriya ni umugore ukuze ntaga ari umwana ariko Krizo hari umugore ushobora kugenda akabona abana be nta biryo nta reka nkubwire n'umuntu yagiye kwiba bakamufata nago bareba ngo iwawe mu rugo ngo byari byagenze oya Krizo icyo nshaka kuvuga umuntu wamukoresheje ikintu kiganiro basanze ari we nawe bose bafate bamanukane kuko bro bimaze kuba niba hari na nimero z'umuntu ubyihisha inyuma yenda nagisha ubundi reka nkubwire rimbe ikintu igomba kureba bari abantu bihisha inyuma y'abanyamakuru bakabaha amafaranga bakaza kwamamaza ibintu by'ubupfumu ubutubuzi ngo batanga imiti ngo baragira iki ngo bagira iki ni ukuvuga ngo igomba gukora iperereza ikareba abo bantu kuko biracyabaho none se ibingibi ugira ngo ni ibiki ugira ngo nukugira ngo nimba atanze nimero ye nukugira ngo uwo muntu bamuhamagare abiba amafaranga yabo cyane cyane ariko ikibazo abantu bamwe na bamwe bafite wowe urizera gute umuntu uvuga ngo ndaruga ngo ngaruze ibyibwe ejo bintu aho kuko agaruze ibyibwe kuko ibyo bintu wumva bishoboka ikibwe kiba kibwe nimba bakwibye bya muri ribu utanga ikirego noneho ribu nayo na polisi bikorane bikore iperereza bareba ahantu ikintu cyagiye cyangwa se abantu bakwibye abarebo nibafate babafunge ariko birababaje cyane umubyeyi umumama iri si ishyano big man iri ni ishyano agarishyano ntabwo wamenye izina ryita ibi ntabwo wamenye izina byita kuko bimaze kuba tumatekereza ni umubyeyi bigaragara ko ari nyine umurebye undi ku isura ameze nk'abadeperi kwa kumwe abadeperi b'abamama babimereye akafuro ku mutwe kenshi yagasokoje ariko birababaje nta hantu turi kugana kuko uzi ikibabaje se Sabe we muri imihanda nyine we nta byaha atari n'ubundi nawe yirirwa mu mihanda kumuvugaho ntarebe ariko uzi kwinjira nyine ariko uzi buriya ko ikintu kiba kibaye ariko uzi ko ari naho byagera nka buriya nka Sabe wa mugane anakerebye kiriya kiganiro akavuga ateriko we ariko wenda sinzi bijya bibaho ko umuntu ashidikanya ariko byaterwa n'uburyo babanye n'uburyo mwizerana ariko mufitanye akabazo araho wagera ukavuga ati uzi ko burya yabikora ariko uzi ko n'ubushize hari ikintu cyabaye kuko ubushize nigeze gutsikira nkagwa simenye impamvu naguye uyu mugore rero yaba njyewe icyo nakubwira cyo yaba yashutswe n'umunyamakuru uri kumukoresha interview yaba yagiye kumwishakira ngo bakore haba hari undi muntu wababwiye ati nimukore iki kiganiro ndabaye amafaranga bibaho nabwo kuba umuntu yaza akavuga ngo kora kino kiganiro ndaguha amafaranga 100,000 cyangwa ndaguha 200,000 sibyo ahita avuga ati wowe mugikore njye si birimo amafaranga nawe n'ubwayo baha kuri telefone yabaha mu ntoki ntabwo atazagira n'umuntu ubona yuko yigeze haba taransakisiyo bro akahita yinigendera ariko inkuru yagiye hanze burya nucikwa mu nkuru ukabona akantu kagiye hanze niyo wayisiba nyuma y'amasegonda abiri abahanga ba dawunilodinze ikintu kiba gishoboka kuza ukavuguruza ibyo wavuze nk'uko wabivuze
ukabusobanura abantu uko wababeshye ukivuguruza yego mumbabarire biranakoze nta kindi kintu cyagarura isura yangiritse y'umuntu sibyo ko sko yemeze ntago bibaho ntago bibaho ahangaha rero ngira ngo wabonye hari umudamu wapfuye ejo bundi yapfuye bamukase umutwe baramubonye baramubonye w'umucecuru ufite imyaka 69 umucecuru waretse warokotse jenoside yakorewe abatutsi Nyarubuye 94 Rukumberi nyine Nyarubuye Ribu rero yamaze guta muri yombi ukekaho kwica uyu Ndwa Mungu Pauline. Aha ngaha baravuga ko igihe yashatse kumenya icyateye umugabo kwica Ndwa Mungu ndetse n'ibisobanuro atanga maze umuvugizi wa Ribu Dr. Murangira Bitieri asobanura agira ati Nziza abajijwe impamvu yamwishe akamuca umutwe yisobanuye avuga ko yagira ngo atazafatwa ngo kuko akamuca umutwe yisobanuye avuga ko yagira ngo atazafatwa kuko ngo yabwiwe ko mu mboni z'uwishwe ahasigaramo ifoto y'uwamwishe iyo wamwishe barebana yeye kubonye mu maso nyine mwarebanye iyo mwarebanye ngo niyo mpamvu yatanze ngiye nkibaza koko kubera iki bro menonte abantu bagifite ubugome bumeze gutyo Krizo rero reka nkwereke ara ari hari ababyeyi bamwe nabamwe sibyo bata bakomeje nk'ibyo bakoraga kera bigisha abana babo sibyo ingengabitekerezo mu mitwe yabo n'ubu barahari arahugera ke ntabwo nabura kubivuga muri karitsiye rwose byabaye inshuro nyinshi n'uwari umuntu ufunzwe azira icyo kintu cy'ingengabitekerezo yagendaga yandika impapuro akazicisha munsi y'urugi hariho izo mpapuro bazikoraga kera nono bazitaga tract gutera ubwoba izo uburyo bamufasha twe muri karitsiye baraje bandikisha abantu bose bakekwa abarafashwe yitwa nde ariko reka mwihorere bro rero ari kintu bavuga ngo ijisho rya mugenzi wawe dukumire bimwe bimwe tubyo tubona tekereza gufata umucecuru w'imyaka 69 ndakeka ariko mbabarondebure no mubyeyi sibyo wa mucecuru urabona n'ubundi ushobora kubwira uko ubona n'ubundi sibyo ndumva afite imyaka 69 ndumva ari 69 ushobora kubwira ngo hano duhagaze iruka nkugere hari ku muhanda ujya kunzanira yenda ugende wiruka ujya kunzanira amazi ukagenda utabajije sibyo ugaruke ntago yahagera ntago ari kuvuga ngo nkanjye wenda nkatwe aje akanyica ashobora ati ni umujyambere oya twaragigirana da oya Krizo ashobora no kuvuga ati impamvu yanamwishe yari ari gutera imbere ariko umva ahantu uburyo umuntu mu mutwe haba harapfuye haraboze harajemo ibintu tutazi ufata umucecuru w'imyaka 60 na ukamuca umutwe aha ngaho harimo kwica no n'icarubozo gushinyagura no kwica aba rero uzi kwica umuntu utanakurwanya mwana utakurwanya sibyo imbaraga zo urakobone twebwe twaza tugakubitana ingumi tugakubitana imigeri nka tukabirinduka gufata umucecuru uruta mama wawe kuko umva n'umwana aracyari mutoya sibyo ahubwo buriya mu nkuru ndashaka inkuru yose inkuru yose reka tuyirebe neza kuko inkuru yose ushobora gusanga harimo ikindi kintu cyabimuteye kuko
ubundi iyo ni inkuru y'impamvu yamwishe akamuca umutwe. Yego. Noneho impamvu yamwishe rero. Niyo ngiyo. Impamvu yamwishe. Uko Krizo sha bro man sinzi nyamo ariko ubwo urumva impamvu nta yindi ni yangiye ngabitekerezo iki murimo hakwiriye rero kwigisha ni uguhozaho ni uku kuko hari nabo mu minsi ishize wabonye batemeye inka sibyo uhita wumva yuko tugifite urugendo sibyo rwo kwigisha guhoza nyine bimwe duhoza twakwigisha ni uguhoza turacyafite urugendo rwo kuba twavuga oya ibintu bizongere kubaho kuko buriye abantu baretse ntukomeze kubabwiriza gushyiraho amategeko akakaye ibihano bikomeye n'ubundi hari abajya bijandika muri ibyo byaha Krizo yari ikintu ndeba nyine nkumva kirambabaje kikanantungura nk'uko bivuga biragoye yuko njye nkanjye wenda haje nk'umuntu akanyataka cya mbere cyo bashobora kuvuga tugeze gupfa umukobwa sibyo ko ibintu abo bundi bajya kukubwira ko ibintu abagabo nyine bazima bapfa ni amafaranga n'iki n'umugore nta kindi bajya bapfa ushobora kuba uyu muntu yanyambuye 100,000 uyu muntu turi gupfa umukobwa ariko iyo byageze ku rwego ubona umwana w'imyaka 19 kaze ndebe uyu mwana w'umuhungu muto yamuze mbona ifoto ye mu kanya afata umwanzuro wo kujya kwica umuntu yarangiza uyu nziza yarangiza yamara no kumwica akavuga ati ariko reka nyobyubura ari binarenzeho umuce n'umutwe kugira ngo ntazafate urumva ko n'uwo mwana aba afite icyitwa experience nuko uruko imana tujye tureka guca ku ruhande umwana aba afite experience kuko mu gihe wenda wowe undi muntu abikoze yanakiruka akigendera we afite na experience yo kuvuga ati nyamara hari n'ikindi narenzaho nkakora so birababaje akanirwe urumukwiriye niba ari imyaka ejo bundi sinzi nabonye mu gihugu cya Brazil harya abantu bakata imyaka 174 na igihano cyo kwica abantu mu Rwanda cyaravuyeho ubundi nkuri bakimuhaye ariko njyewe ari njye ukata urubanza nanjye nanasaba uzi ikintu sanasaba ari njye ukata urubanza uzi ikintu sanasaba baza mu itegeko nshinga bakongeramo ngo mu gihe bigaragara ko ibyo wakoze wabikoranye ubugome buhambaye cyane nawe uzajya wicwa ako kantu njyewe iryo ngiryo njyewe navuga ati ukantu umukobwa ati ngo nk'ubu bakora amatora yabyo Krizo reba abanyarwanda bakaritora iryo tegeko cyane reba ba bahungu bari bari kumwe na wa mukobwa mu rugo akitaba imana sibyo nka bari abahungu nyine wareba kuvuga ati nta n'umwe wigeze umwica nta n'umwe wigeze umukoraho nkuriya nk'icyaha kibahama bakaguma dore ko batashye aho ngaho ubundi yanapfuye benda bari no kuvuga ngo tumugeze ku bitaro yego ari ibintu nyine biba byumvikana ukumva ni nk'impanuka nk'ubu ushobora kuba twicaye hano ushobora kuba twicaye hano nagera gutya ngo ariko ajyewe bro ukabura birindutse ari hepfo nk'icyo gihe birumvikana ariko ndaje ndagufashe ngize ijosi ndazanye oya bro yewe aya gukora iki byo abantu ni rukumberi abantu bahaturiye umuryango mugari waba wayibuka waba umuryango we muri rusange mube hafi famiye urumva ko asize abana pe mwihangane pe ariko imana imuho iruhuko ridashira urumva ko yaramaze no kugera muri ya myaka myiza ari imyaka ugeramo abana bawe bakagusajisha ahubwo se bagiye bavuga niba ngo ngwino nde ngende nde niba ngo
kwa kundi umwana yagiye umubyeyi yagendaga mukuru yakaboko noneho haraho bigera umwana akaba ari ugira iki akamusinda agasenga akabare n'ufata akaboko kandi ka mama we yeye gucapa pa kuberako urumva yageze muri iyo myaka nyamuye n'umwana umukecuru uri mu kagare ubona ko akuze bose uharahiri cyane yanadusuhuje gutyo ateye umudoka aradusuhuza kandi atanatuzi ariko musunika mu kagare ubona yuko nyine ari kugenda amwereka ati ruhuka sibyo kuko abakecura kenshi bakunda kuba bananiwe mana siko umukecuru yavana akagira none yepfo n'ikirere cyonyine kiramunaniza ni umukecuru yatubwiye imvura iguye kandi kwiryamye hano nakubwiraga ndi kuzamuka mbonye umwana w'umukobwa uryamye hasi muri jaride ariko icyo nshimiye kora kora ndi kwihuta n'imvura yari kugwa shimiye ko hari nk'abandi bakobwa nka 40 bose bari none biyambuye n'imyenda bamutwikiriye byo reka nabishimye cyane abo ngabo tubashime yego so reka ro twagiye ejo bunini bwo urukiko rwari rwanzuye yuko bari bukomeze gufungwa hadashize akanya gato tuhita tubona inkuru ivuga ko ubushinjacyaha ubwabwo aribwo bwabonye yuko nta bimenyetso bidahagije by'uko bakomeza gukurikiranwa bafunze aba bahungu rero ni bande nabonye hari amafuta yabo nayo yabonye ejo bundi nanayongerango nari mfite ariko krizo mbere yo kujya mu bahungu dore nguyu umwe yavuyeho yari umuvandimwe yari yawe posite nzi uko ari babiri mbere y'uko tugira n'ikindi kintu tuvuga katubanze twihanganishe umuryango wa Ruga yego mwihangane kubura umwana ntago ari iki kubura umuntu ntago ari ikintu giko cyoroshye kubura none umwana wari ukiri umwana ungana kuriya buri ababyeyi niba ari ikintu bakunda abakobwa batarashaka n'abahungu batarashaka nitwe tubizi sibyo buri kanya famiye bikubwira ngo ase nta kintu wibwira bro kubura umwana ungana kuriya mwihangane ariko noneho reka nigarukire ku basore twaje kwihanganisha umuryango wa Ruga mwa basore mwe namwe nimutagabanya n'ibibareba kwizo umusore araho hamwe twagiye bakatubwira ngo hari n'undi musore byabayeho ariko ubu ngubu warafunze uwo musore we ngo ntabwo byamenyekanye nta n'ubwo byagiye mu itangazamakuru umusore nawe yararanye umukobwa noneho mu gitondo abyutse asanga ngo umukobwa yapfuye umusore arabihisha ariko noneho yari yanamurongoye bari baryamanye bo bari baryamanye bari babikoze amaze kubihisha agahamagara mugenzi we ati ngwino unyumvire uko umuntu apfa bari koko yapfuye ubundi muntu ngo yapfuye ku ha gatandatu ba akagira ngo none ngo umukobwa ngo yananiwe bariryamye kwa kuntu umujambo bwati mukoze makazi bigeze mu masaha yine aso uyu muntu ko atabyuka bimeze bite biramucana abantu yari yamukozemo ngakazi abahamagaye inshuti inshuti ne yaje aramubwira ati Musa ibyo kintu nabyo ntago bizi umuntu yarangiye mwa basore mwe niba ari na girlfriend wawe buriya urakabone girlfriend wawe niwanyu babizi buriya imiryango ibizi umugobwa mukundana ashobora kuza imiryango ageze n'ikibazo ari mu rugo bashobora kuvuga ati twari tubizi ko ari haripi twari tubizi ariko ikibazo gihari umwana w'umukobwa ku wa gatanu nimugoroba aba ari Kicukiro sibyo ubundi bahera ku wa kane reka tuge ku wa gatanu ku wa gatanu mu kabari Kicukiro agatana n'umuhungu bakirirwana ku wa gatandatu agasubira mu kabari na nimugoroba bagasangira umukobwa byagera bakongera bagatana bakararana byakira ku cyumweru saa sita ahita mbwate rero reka nigendere mfite izindi diru ugasanga wayinyakuruha ni wowe waje kugira iki kureba umutima wananiwe inzoga zamuciye intege akaguhamagara ameze nabi ari gushaka gupfa nawe ukazangwa akagenda umukapu
ajawa abonye cyana sha abonye kugeje ibyo kurya byana ariko sha nazabiretse sha ariko yewe wari uzakubitwa n'inkuba itagira amazi icyo cyano ukakijyaho ukajya kwikanga ukujya kubona umuntu wakubwira gati gutyo sheri n'urugero aracecetse nyuma y'iminota 5 ugasanga byagenze ute bro yarangiye so nuko uri mwabasore mwe kanikindi umuntu baramuzahaje bamukubye baramukoza amakazi n'amukoza amakazi aje kugupfira ku cyumweru aje kugupfiraho nabye careful nimba ufite umukobwa mukundana byabaye wa ngu akaba ari wawe nta muntu utabizi iwabo babizi babizi nana kugwaho ku musaba zavuga ati aba bana banakundanaga aba bana na abacu bakundanaga kuko nta gisebe na kimwe nta gisebe na kimwe yamuteye uribuka no mu gatenga bigigeze kubaho aha urugero rwiza mu gatenga umukobwa yaracumbikiye umuhungu umuhungu nyine babahungu tubite gute se bimbura mukuru batajya bashakaga karimo kamaboko noneho ariko nk'umukobwa we akaba yikorera akazirwa nka mu bubari agira iki yishakira akazi ariko wa muhungu akaba agira iki afuha byatari ifuye bro ngo ni mugoroba yaratashye ngo bararwana ari ku cyumwe ariko wa gatanu mugoroba bro bararwana man yaragiye afata ikintu ngo cy'igisongo aragitera hano mu mutima sinzana umutima niho bahano niho bahano yarateye yego aratera we rero ngagira ngo ni imikino kuko ngo bari basanzwe babirwanira ari amakopo menshi yirwanira bakanikiza bro birangije umu nyina cy'umukubise nakubise kwehe mu mutima kobwa bararyamye abarapfuye umuhungu abarirukase agiye kwa muganga agiye kugura ibipfuko ngo n'ibinini bigabanye ububabare uraza gupfuka umutima wowe mana bro yarapfuye ndabyibuka umwana siwe yitwaga ndi reka tumwihoresha yarasize umwana mutoya avuga ati none iki yababaje impanga bari nawe agati ikimbabaje nuko atishwe n'umuntu muzima basi ibintu basori namwe bakobwa hari icyo bita kuribwa n'imbwa itagira shebuja ubuhombye umva ndibuka bamusezereye ikanombe rushwa ndumva twari twajyanye ikanombe munsi ya y'ibitaro niho hari urusengero bro amagambo famiye umukobwa avuga ati ikitubabaje ni umuntu mwishi basi yiruhukire mu mahoro yipfiye nta nubwo warakurikirana yenda ngo ni umuntu mwishi rero hano bahungu bagize ishaba sibyo bagize ishaba nizere ko bibaye byiza niba mufite n'imyaka yo gushaka abagore direct muhita mushaka abagore kuko niba umubiri wanyu utabasha kukontorora wenda reka tuvuge ko nta na gahunda yari ihari yo kubikora ariko ntabwo yari aje ku rusengero byose umusore aguhamagara iwe hari ibyo ashaka hari n'ibintu wenda mudetingana mutaragera ahantu akwemerera sibyo ni ukuri njye byarambabaje kubona umukobwa nk'uriya wari ufite basics mu mashuri hari ugero umuntu ufite basics bro akavuga ati wawu yize neza ufite akazi keza ukajya kureba na bano bakapo ntago ari abantu bari aho basamye ni abantu bameze neza ni ukuvuga ngo ubuzima bwabo bwari burangiye 25 nizere yuko wa mugani wawe ibyo bintu byo kuvuga ngo turye ibyana ngo genge ngo ry'ibyana ngo genge ibyana ngo buri wa gatanu harya nshuti yanjye ejo yitwa gute Joshua yayindi oya ni uburyo se gutwara imodoka neza iyo yatwara imodoka neza ari niyo berezeke ariko uzi kubona akana si byo ntagakweto kagira si gafite ibiro bitatu ariko ukumva ikiganiro ngo njyewe ngo ku bagore ndaroze itekeza umwana nk'umwe navuze n'abakobwa abagore bane babahaye
Imana barinde aba bahungu ariko nezere ko abonye isomo gusa no gufunga ntago cyaha kirangiye ntago urubanza rufundikiwe nifungo nifungurwa by'agateganyo bazajya kubaburana bari hanze ubwo bashobora no kuburana ugasanga icyaha kirabahana yego nukuri abantu mwese mwabuza ababo muri ino minsi haba nuza Orga, Orga, ndetse na Sherisa, Sherisa, ya Sherisa kaje. Ntakundi bunange wajya kuma mu gitoro ngo me. Ah, wabona abantu nk'ijana baje batije. Tuzagira uburira bazayo babyihorenge. Non, c'est bien ça. Bye bye, ciao ciao.